nk'ubwo twabase zeraje ko dukomeza kubagezaho uko amagare agenda ngira ngo hano muri kubona hari imyiteguro itandukanye irye no hino bari kugenda bubaka bitumiye turu byibanda Jadi kabera Abraham loba tinggal di kumwe na mugenzi wa hano mu mugi kwa Musanze nawe nzagera jangamo turakomeza tugende tubabwira gahunda uko zifashe ngira ngo murabone umujyi wa Musanze bawusetinze neza kugira ngo dushobore gukurikirana igituro by'i Rwanda ni turu by'i Rwanda yitwa yitezweho byinshi hano mu karere ka Musanze urabona umuhanda bayibaye nk'abawudeviya iki ni igice cy'iburyo bigoye bisa n'ibigoye kuba bari buce ibumoso kuko niho basetingiye imyitozo bivuga ngo winjira mu mujyi wa Musanze aho kanya inzira bakomerezagamo gukomeza umuhanda wose mu mujyi ugendera mu ruhande rw'iburyo winjira muri Musanze noneho barakomereza mu ruhande rw'ibumoso ariho baza imbere y'isoko rya Goyiko kugira ngo ariho naho bubatse ngira ngo stage niho hari ligne de finition ya ngira ngo urabona ko n'abayobozi bamwe bagiye bahagera uyu ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu mu karere ka Musanze Andrew Rucyahanampuhwe ari kumwe n'undi muntu hano hirya no hino turi kugenda tubona n'abandi bantu batandukanye umuyobozi w'umurenge wa Muhoza Manzi Jean Pierre yego nawe twabona yitabiriye ni ukuvuga ngo abayobozi no mujyi wa Musanze ndetse n'abo tutabonye ariko bagiye bitabira mu buryo butandukanye ngira ngo bageze aho wari buze kumwereka igicaro cy'imana y'icyubahiro reka rero dusaba abanyamusanze mwese muze kuba mukurikirana iri rushanwa ry'amagare turabashimiye turakomeza tubabwira gahunda uko zifashe murakoze